Shiri biteze. Cha meze neza nta kibazo. Urabona nazindutse kare kubera ko hari raporo ku kazi banyakaga noneho biba ngombwa ko mitambyuka kare niyo mpamvu abonye nazindutse. Nkahita nizira hano. Umunaniro bashize se. Urumva umunaniro nawe ugumana mpaka kandi uhari. Ahubwo ndumva nishimye mfite ibyishimo nk'iby'umushumba ufite inka ze zihaka. Numbura mutsubiga amagambo. Uri kubona hari ahantu tuba turi mu kazi. Haba hari akazi kenshi umuntu aba yigunze nta byishimo ntaki mbese haba hari stress ahubwo naribazaga wazagutwarayo. Ariko njye ntago nashobora pe sinanageza nabyibagirwe. Ariko ako gatekerezo nashatse ukagira ndavuga nese wazashakisha uburyo nagutwarayo tukajya tubana nkajya nkora ntaha mu rugo nkakomeza nkava mu bwiza njya mu bundi mva mu bwiza njya mu bundi. Wowe byumvute Ishose ko nabyemera narabyanze ariko urabizi ntago nashobora nashyuha kubipi hari ahantu harashyuha rega wamenyera urumva wamenyera nta kibazo. Noneho mwirwa munipfuse n'ibitamba ngende munegeke kwirwa nipfutse ibitambaro njye ntago nabishobora. Bizi naragukatiye ibintu by'ibitambaro reka wazabyitoje se kari byiza. Yambara uri hano dusohokanye ku muhanda ariko ninjira hano muri gate nongeye mbikure mu twabivuganye. Nanone kandi kantu ngiye kugusaba ugiye kujya wirinda. Uri kubona ejo bundi haza abashyitsi hano uri kubyibuka. Ndashaka ko nyine uzajya witega ukambara ukikwiza wenda haba nta bashyitsi bahari ukiyambara nk'uko bisanzwe nta birenze. Uri kumva n'umwana wacu uzamubwira ngo yambare kwizera. Nzabimusaba se nzabimutegeka. Nawe ndabigusabye sinkutegetse. Okay nari twasohoka tugiye nko hanze naguko ukambara ukikwiza ukanitega turi kumwe ariko ari uko hari. Hano ntushaka kujya wambara uko ubishaka nta turi twenyine nta kibazo. Hanze nzajya myambara mu rugo turi kumwe nibwo nzajya myambara ko wagiye nicyo mukundira nzajya nambara ntuka rwose pe ujye buriya rero buriya ngo umugore nyawe nububaha umugabo akanamwumvira. Utabona ngo tumaze imyaka nk'ingiyi turi kumwe tudashwana nuko unyubaho ukanyumvira. Uri kumva ndabizi utabikora rero kandi buriya amafaranga akunda amahoro. Iyo ageze iwe agasanga nta mahoro ahari kwahera arigendera kuko ni nk'umushyitsi yagusuye akabona mu rugo we nta mahoro ahari arongera akigendera. Niko babimeze. Uri kubona dore nk'ibi ngibi basabaga ibi bansaba nibi ngo sindewe birangije se. Ndabirangije dore nari nsigaje akangaka naka ariko ndashoje. Reka nguseperera ahubwo nibazaga impamvu ntameze neza nko mu mutwe wanzaniye amazi yo kunywa. Ningaruka nibagiye story nayo ngiye kuvuga. Banza uzanira amazi. Urakoze cyane. Neza nari ndwaye umwuma. Suri kubiterwa n'iki? Sinzi impamvu ubundi iyo mbyutse mu gitondo akenshi iyo ndiriya mu kazi mitanywa nibura nk'icyahuro cy'amazi nkahita numva no mu bwonko hakoze neza kurushaho. Natanywa amazi ntabwo byavamo. Ase wa mukobwa wanjye ari hehe? Ndamushaka. Ari hehe? Linda ari hehe ari gukora iki? Asanga kiryamye cyari kuri telefone. Tari kumvara. Linda kandi kumushaka umungure ko mushaka. Nasanga ari mu gikari reka murebe.
ngiye kuruhuka ku buryo nzasubira mu kazi mfite imbaraga zidasanzwe. Linda Nasubiye ubisi. Karame mama papa aragushaka. Uri gukora iki mbese? Yaraye mu gikari sinzi tunasigaye yiharaje. Mu gikari mu gikoni? Mu gikari hari nari mu gikoni papa. Wakoraga iki? Ndi kwiga guteka. Morning. Komera cyane. Kuva mu gitondo sinigeze nkubona, duherukana nijoro dutera story tugira iki. Umva gusiryamye nagiye kwiga guteka mu muteke. Ngo muki? Gasigaye ngo teka. Ndahubwe ngo se guteka. Asigaye ajya mu gikoni. Oya. Genda mubuza akanga kunyumva. Ngasigaye wagire ko asigaye by'amasafuriya katari ibyawe. Mana nyagasani. Ibi ni ibikira. Kwedere nguyu umubaza. Ninde yakubwiye ngo ujya mu gikoni? Pamba ndimo ndiga guteka. None se umukozi abakora iki? Muhembera iki? Sinshaka ko hari ikintu na kimwe azajya akora mu rugo. Kwamubweshe iri mu byivuga nese nguyu. Lisi nakubije kujya mu gikoni. Neza papa wawe. Ko nzi ko ubaha wumvira kuki bakubuza kujya mu bikoni guteka no kugira ibiki, uwasanga wirirwa woza n'amasafuriya woza n'amasaha n'inzarugo zabaye intuze. Turebe. Ariko nyine sinshaka ko ntureba. Se mama wamvugiye. Ntago mbishaka. Narabikubije ariko ari ni kubera iki twazanye umukozi. Twazanye umukozi ari ngo ikanze muhamagare nawe ubimubwira ariko nyine umukozi no murenganye nirinde bitera. Murandakaje mumamagara ze hano. Papa wirakara no kuri none nzi ko bizakubabaje ko ndi kwigutura umutwe. Ntago mbishaka, sinshaka ko hari ikintu na kimwe uzajya ukora mu rugo, uwo mpemba ugomba kubikora arahari. Simbishaka n'umunsi n'umwe. Niba akazi ari kenshi muzambwire nongeye nshake n'undi mukozi wa kabiri. Umushake nge bakora ari babiri nge mbahemba, ariko sinshaka ku mukobwa wanjye ajya kwiga ajya muri. Ndabyumvise ibyo papa ari kuvuga. Ntubinkireho narakubujije wanga kunyumva. Papa nago wicare hano. Ako nimurenganye Claudine kuko ntabwo ari utuma njya guteka. Mba ndimo ndashaka kubyiga. Ntunyumvira ariko nuko imyotsi. Nyatse sangurihe nayo kandi ndi kuyumva. Noneho iyi ni parufe. Sinshaka ko hari ikintu azongera kujya mu bikoni ngagiye guteka umva kuna ari kunuka inuze imyotsi. Ugomba kubikora arahari, simbishaka n'umunsi n'umwe. Gufura wasanga ujya no gufura. Gufura byo ntabwo ndabitangira nigaga guteka. Wigaga guteka. Niba ushaka kwiga guteka uzambwe nkwishyura ishuri ryo guteka muri hoteli wige guteka. Ariko sinshaka uzajya hariya ngo uje nguri guteka, simbishaka n'umunsi. Nese umva kandi none utangiye kumushyigikira. Umwishyura ishuri ajye kwiga none utangiye kumuhanuza abyige byanyabya pane ngibyo gucitapita hano. Umva ibyo nanjye ntabwo nabyemera. Kunyoreza umwana kwiga ibya hoteli kubera iki se? None ko mbona ari byo mushaka kumushorama abikora abizi byanyabyo. Murajya nkazajye gushya inzara se. Ibyo bintu mubyo. Ese papa mbyige hano mu rugo ari ikibazo. Simbishaka muhamagara umukozi aze hano. Umukozi no kumurenganya ninjye wijyanyemo nagari mumuhamagare. Claudine. Karame maruja. Ngwino hano. Nagiye kwiga gute? Claudine, bitese. Urumva umeze neza mu mutima wawe? Oya. Ndikona ameze nkaho harimo induru sinzi ikibazo gihari. Hano nakuzanye uje kwenda iki? Gukora akazi. Hanyuma nahubwe ngo nuza hano gukora hano. Hanyuma uzafate n'umwana wanjye ujye wirirwa umwogesha ibyombo uri kumwigisha akazi se cyangwa ujye wirirwa umwogesha ibyombo iki wasanga unamufurisha n'inuze. Oya. Nuko yaje kwa umufurisha bya bikuvurura. Oya. None si ibintu ukongora n'ibiki ko naguha akazi hano urumva. Ukora akazi kano kose aho kavuga kagera. Ntabwo nahubwe ngo ujye ukoresha umwana wanjye wirirwa umutekesha wirirwa ugira ibiki. Ariko sheri Claudine ararengana. Bibaza umukobwa we n'ibyijyana. Isobanurira. Ni wabyijyanyemo ni wabimutegetse. Nuko yaje akambwira ngo nimwigishe guteka ariko mbabare ntabwo nzabyongera. Urije amasura ngayo guteka ku buryo wajya kwigisha umwana wanjye guteka. Nayo. Rero ndakwinginze. Sibyo? Sinshaka kuzongera kumubona
ari mu bikoni ngo ari guteka. Ese ubwahiye wambwira ngo iki? Mumbabarire ntabwo nzabyongera. Oya ntabwo mbishaka. Kwiga guteka nkabimenya. Sinabwo ushaka no kurya ibyo nagutekeye. Nkujyane mu ishuri none nushaka na Canada nzagutware ubyige byanyabyo apana ibindi byo gusitasita ngo uri guteka hari uhiye burabambira ngo iki. Ese ni ngombwa ko njya kubyiga kandi hari umuntu ubizi. Sa gutekera ibiryo ukumva biraryoshye. Ariko reka nkubwire mubaze unsubize reka ukuntu uri gutukisha undi mwana uzi imyaka tumaranye hano ujya mu gikoni gukora iki wowe wajya ureba ikureba ukajya amasomo ibyo bintu byo kwiga guteka muri kuvuga to ngenda nabyanze nta nibyo nshaka iga amasomo yawe ibyo wavuze uzigura bizi ujye mu byo guteka gute. Ariko mama nuko muri kubigiraho ikibazo nta kibazo kirimo guteka nta kibazo kirimo. Gufura mbese urifurira cyangwa baragufurira? Gufura ntabwo ndatangira kubikora. Nengeze ngo noneho imba nkozi barahara mu rugo. Urumva? Imba nkozi bara rimwe ridasanzwe y'ubu nifurira. Imba nkozi bara. Hanyuma za nkweto zawe n'indi zikogereza. Claudine. Nta kintu na kimwe wemere gukora hano mu rugo. Icyo wende ahantu nguhaye nibura oda yanyu bimwe yonyine. Umwenda w'imbere wonyine. Uzajya wifurira wonyine. Suzaza ikintu kinongera wikorera no muri dushe ntukakorope. Ugeze bagiye babimufurira uko ndakora mu mazi ashaka iki. Ni sahani byo barire ukomeza ujye uyihorera ntukirwa unayandura. Uri kumva? Nta kibazo papa ariko nyumva atari byo. Kumva ibyo nakubwiye wabyumvise uri kumva? Genda ubwire wa mushoferi ajyana imodoka mu Kinamba hari ahantu ushaka kujya mu kanya. Mva mu maso genda ni wumva ibyo nakubwiye. Umva kubwiye n'ikindi Claudine. Linda zongera kwinjira mu gikoni. Kweli mabujana ukuri mubabare ntabwo bizongera. Uri kunyumva? Yego. Ubwo niwe uzabibazwa. Nyaruka ndashaka kugenda. Umva rero wakagira Imana. Ibyo navuze mwabyumvuze sinzongeye kubisubiramo no munsi n'umwe. Nuko wabibwiye umukobwa. Reba mutunye nzinga umunya. Kubera mwebwe ndeba mu maso. Papa mbabara ntabwo. Ubu nta butumwa muri kona buri gutambuka amaso yanjye. Nyine bibwira umukobwa naramubujije ngo akunyumva urumva shari wajya umbabarira koko. Rero ukuntu tuba twibyukiye neza warangiza ugateza ibibazo hano. Ntabwo nari mbizi ko ndi bubarakoze. Inje umva mu bisigare n'ibintu. Mama mbabariye. Oya mbabarira. Papa mbabara ntabwo nzongera. Ndakwabara ariko n'umunsi n'umwe sinzongeye kubona ukora amakosa nk'ayo ngayo. Tegereza igihe mbese sinifuza ko ikintu uzigera ukora kikuvuna mu buzima bwanjye. Urumva? Kuko wowe muteganyamo umukobwa Jana. Ntabwo bizongera papa. Ndashaka kubaza gukwa niburi nk'ijana. Nta kibazo. Baby bite? Umeze gute? Meze neza nawe? Nanjye meze bo kutari wamamagaye se. Uyihangana urabizi ko mba ni mu stress twinshi cyane. Ntabwo uba nkumbuye. Ego gusa nawe urakumbura nkakumbura ndezo. Uzi ko uri ibyanjye byose koko. Uri mu dukize. Ntabwo ayigufite bimeze bite ubundi kuri side yawe? Meze neza ariko ndumva nkukumbuye. I miss you too. Muri mu dukize. Nari mpuzeho acyatuma tutavugana urabizi. Ngomba kuguha akanya nkakwitaho. Sibyo? Urabizi ko nta kintu na kimwe muri iyi si nakurutisha. Okay, nese kumbwiye ngo urahuze ubwo washoboye kurya, wabonye uko urya? Ni amazi gusa.
amazi gusa bebe. Ega nzarya ari uko turi kumutuje nicaye numva ko nyine uri kunyitaho byibuze twishyuye twaya duseka bisegonda basha kugutetesha nanjye nibwo nzabasha kumva ko nishimye mu gihe Hari kubura iminsi mike turi kubibarira ku ntoki. Harabura iminsi mike. ni mike ngo ubu wanjye ariko nta cyakumbuza urabizi Ahubwo se bebe, yego nagira ngo tuvugane ukuntu twajya kureba imyenda mu mujyi nyine nzambara ugiye kunyerekana mu rugo. noneho reka ndibuze guhuguka byibuze ku mugoroba ndabizi amashopu abagikora Nkasangaye ndaza kukureba tujyane nta kibazo ariko gerageza urye. sorry Gerageza ushaka ukuntu urya. ndabyita ndarya twabonanye turi buze kugipanga sibyo Nta kibazo. thank you honey So bye. I love you I love you too. thank you Take care baby. okay merci So Se mama ameze ute? Meze neza sheri, wese bite? Akazi kaba kaguheranye meze neza. Akazi kantwayeho natangiye gucururiza umva sinyibona umwanya. Abakiriya hano online baba bamereye nabi. Kuko ubona bisigaye ari tombora. Uko uruno rugo rusigaye nk'aho urwanjye. Ariko ngiye nafashe umwanzuro. Weekend yose nzajya mba ndi mu rugo. Shahubwe ibyo. Ariko kuwa gatandatu no ku cyumweru. Iminsi ibiri mu cyumweru ni myinshi ntari bimeze neza. Sheri wese bimeze biti ko mperuka kumbwira ngo mugiye gushopinga imyenda ashaka kujya kwerekana iwanyu. Mwagiyeyo? Ahubwo uranyibukije ejo nijoro nyine n'umugoroba nibwo twagiye mu mujyi kubigura. Amakanzu nzambara nyine tugiye iwabo. Muzajya ryari harya? Muri kiriya cyumweru gitaha ku cyumweru. Okay. None se kutanyeretse? Mama ndakwereka nawe uretse kugira ngo tuze tuganire. Ubwo se mbwira uri kubona ameze gute? Ntabwo nananutse cyane ndacyafite. Ahubwo nayo ngiye kukubaza kuri mu kubyibuha cyane imeze bite? Ahubwo se sibyo byiza mama kugira nzajye mu rugo rwanjye nsa nabi nananutse. Aka kantu ni sawa. Iminsi ishize ari wananutse ariko urasa neza pe. Komeza ubyuhe. Ni ukujya genda watawukanzanira utubuto tunini twatuma mbyibuha. Ahubwo n'ibindi bambwiye ngo ufata biswi n'imineke n'amata ukabiburendinga then ukarya ngo birabyibushye. Gusa ikintu usabwa umaze iminsi utari gufata breakfast mu gitondo. Kandi niyo buriya breakfast irafasha kuruta uko wafata ibiryo bya saa sita sibyo? Ntijya wiyitaho ku buryo uzajya mu rugo rwawe umeze neza nta kuducishamo ijisho. Ndazavuga si umwana uzi ibyo kurya. Ndaza kugerageza kanjya kukwereka mama nashyushye. Kanjya kwigera nze nkwereke urebe. Use nubwo kuki uba waraye utabinyeretse. Sinatashye kare. Aya hari hakiri kare saa 3. Kamwereke ndebe. Ukona kameze gute? Ndukibure. Rireka nkabwire rero. Ikanzu ni nziza pe. Hejuru ni sawa ariko ndayanze. Ubwo burebure simbukunze. Ikanzu ni ndagwitiyemo kanzu. Kandi wasanga ari Derek wayiguhitiye. Ese ikibazo cyawe uri kubona ni kihe? Ubwo burebure. Ngiye kwambara nkanjye koko.
ku myaka yawe utangiye kwambara ibintu bikururuka hasi erega nanjye uzingana nawe mama njya mbona ari rutwitse ariko naguze tubiri njye kugera kandi urebe yabonaga agasatu ni sawa ariko yibaye kari kagarukiye nka hano nibura gutya kanze nigere n'indi ndebera umbwira ambara turebe akenari no ku mugongo ni sawa inyuma hameze neza inyuma ni sawa ariko uburebure ndabwanze kanzane n'indi umbwira Security. Uyu bayisanga utarahanagura hano ku meza. Reba rugi ukuntu rusa. Manzi uhanagure rugi. Ese mba bana baje hano bandika ku rugi. Yego. Ese rero nta muntu wigeze uza kundeba. Oya. Hanagura hano kuri firigo. Firigo uri kubona ukuntu isa. Umangare wanini. Wow. Reba ukuntu wambaye neza. Kameze neza. None akabara k'umutuku. Inyuma kameze gute? Shaka mizi neza pe. Ariko nako kari kagiye kuba karekareho gake. Akagakura gakunze. Yakunda gakunze. Nako na Derika niko yari yakunze. Hanyuma siraye kugura. Uri kukabona neza. Ifati zabisa neza. Ifati zabisa neza. Ahubwo agakweto waguze agasagara. Nako nambareho urebe. Ambara turebe. Wow, shani keza. Ari mama shaka naho. Nkunda akantu ibara ry'umutuku. Hana kuri firigo neza. Ese imboga ziracyarimo? Yego. Nurangiza akazi uzi ko mpamagara nkohereza amafaranga ujye kuzana imbuto nabonye hasigayemo nkeya. Yego. Wibuke kunzanira watermelon. Yego. Wow. Sha birajyanye. Wow, dore udukweto tujyanye n'agakanzu. Bisa hano gutya. Aho ngaho noneho warebye neza. Ubwo hisemo ibi gutya. Ibyo karame. Njye nabonaga yakanzu y'umukara urambuye ariyo nziza. Uzajya kwa sobo kwambaye ubusa gutyo. Mama urabyumva gute? Wagakobwa wajya ureba ikureba. Ubu waje hano muri salo uje kumviriza ibyo abantu bavuga wajya ukora ibikureba. Niko Claudine. Ngibyo n'umwana wanjye birakureba wowe. Njyewe ikintu nashimiye umwana wanjye wowe urinde wo kugihindura. Jire bikureba. Uri kuranyumva? Nundi munsi. Itusohoka none hangaha. Mva mu maso gira vuba. Tumuka. Handebera akagakobwa. Subira mama kubera arimo atubwira uko ari nibyo bitumye mubwira nabi. Njye nakubwiye ngo usampare. Ari njye nose ugomba kugira inama ni. Urabizi ni wowe wa mbere. The first lady. The first lady ni wamubyaye. Ubwo ni gutya nzambara. Shaza wambaye neza. Okay. Hariya ngo nta mubyeyi iherekeza umwana we. Ubwo wenda ni sibone mujya gufatira mbona ngo muri ijyana. Kereka we naza kuza nje kumwerekana. Naza okay nibwo tuzaduhari. Okay. Gufata irembo ntabwo tujyana nabwo se. Oya njye ntabwo munjyana. Ariko twe tujyaye. None sika tutazaba turi kumwe bimaze. Zamuri kwijyana. Sha rero ngiye mu kazi. Sibyo ngiye mu kazi nuza kuvugana Derek umunsi w'uruzenja nanga kumuhamagara. Kubera ikizi.
oya si baba ari ngombwa ra ninjye nsanga muri kuvugana nzajya muvugisha sibyo umunsi uhurize ngiye mu kazi nakerewe sibyo hari yo ufite gahunda wawe mu kanya nyine ngiye kujya guhura nawe hari utuntu nashaka kujya kunyereka ese papa wawe harya yavuze ngo aragaruka asanga sinjya mumenyera hari n'igihe ashobora kuza bwije ariko yaravuze ko usambira aramubaze sawa ubuse njye sinajya gukuramo nta kibazo ugenda ukureba ariko ntabwo gasakoshi nakabonye ariko nta kibazo aza kukanyereza umva gafoto rukanyoherereze nimbona katajyanye n'inkweto ndakuzanira akazi keza mama wanzanira gake ndakuzanira aho ushaka iki sobanura gukira fakunzanira yogurt ntakibazo sheri sawa Ma, baby sorry gato. Claudine ni ibiki? Umeze biti? Umeze neza. Uri gushaka iki twama nafite dusona? Ubwo nta mafaranga ushaka kunsaba. Oya, amajana kandi. Claudine niba amafaranga mbabarira mfite ibibazo byinshi. Abatari amafaranga ushaka kunsaba. Ntabwo ari amafaranga, nakantu ushaka ko tuganira gatoya. Tuganira? Okay, mbwira. Nyine mabuja urabizi ko ufite ubukwe ejo bundi ariko nyine nta kintu na kimwe uzi gukora ntuzi gufura ntuzi guteka mbese nta kintu na kimwe no gukoropa ntiwabishobora buriya umugabo wawe ntabwo bizamubangamira hanyuma si ubwo Claudine nkubaze muri runo rugo ushinzwe iki uri papa uri mama uri shangazi uri iki kuryongera inama none uri muri vanga mu byanjye n'umugabo wanjye uko mutekera se birakureba siko cy'abakozi mu murebe bitabareba mva ngenda kuyamye mvire mu buzima kandi mabujana kuri ibintu nende kubwira n'ibyo ndakuyamye kugira bikureba Sheri wiri utese umeze neza ndashima Imana ngo mfite ibyishimo bidasanzwe canange nuko pe navuye mu bwiza mbese njya mu bundi kurayivuga navuye mu bwiza njya mu bundi uzi we gukora ubukwe nka buriya ukabona abantu bangana kuriya bakagushyigikira bigeze hariya shaki kwiseka nkubwire narishimye niba ikintu cyanshimishije mu buzima umukobwa wanjye yaranshimishije pe natangaye je naratangaye buriya uriya munsi dukora buriya bukwe reba wa mugabo wa wundi twiyeze kugira uruganda tugafatanya arasigiye kintu tutabonana napfuye kumutumira gusa ndavuga niba ndazaza cyane azaza ariko namubonye ahingutse igitima ngo hubu numva kivuye mu bitereko ndatungurwa rero ikintu bigusaba nawe aho uri hose nujya wumva inshuti yawe cyangwa umuntu mukora nakoze ubukwe jya witabira ujyayo wabonye ko natwe bitabiriye cyane byari byiza haje abantu bagira ngo hari habaye niba ari inama ya meya niba ari igihe perezida aba yagiye nko gusura abaturage hari abantu benshi cyane kubaho ni ukubana nabibonye ahubwo sheri njyewe ikintu cyanshimishije cyane umwana wanjye yasaga neza Usko yasohotse namureba nanjye nkahita niha amapeti. Ega nta mwana wabyarwa nanjye ngase nabi. Kirazira. Inyana ni ya mweru. Yego nyine ntakunde reka mbyemere. Kandi niba nga ifura ngisa nkase. Kubera kidasa na nyina se. To isa nase. Ganeza. Oui.
Ni karibu muri Isanga. Ese ni mwebwe? Yewe data. Papa mumeze mute? Mbega umugisha uyu munsi tumeze neza turashima Imana. Ari ngukumbuye mana we. Mwana wanjye muraho neza. Amakuru urakomeye. Yewe data. Umeze neza. Turashima Imana. Ni karibu muri Isanga. Muraho mwana wa. Njye ntabwo wari umubwiye ko ngiye kujya kwa papa wawe. Ni karibu muri Isanga Meze iwanyu. neza. Yewe Wese data umeze we. ute? Meze neza. Ni karibu. Muri Isanga pe. Ni karibu. None se bana banje bimeze gute? Namwe muri amahoro ni sawa turashima Imana. Yewe data twishimiye kubabona pe. Natwe nuko. Hano ni mu rugo iwanyu kabisa muri Isanga. Yewe Isa neza. yewe. Ibiciro maze iminsi mfite ni ibyanyu. Twese kumwe nawe. Namwe mwari Turaho turashima mumeze neza namwe. kabisa. Umukobwa wanjye bimeze gute se? Meze neza papa nari ngukumbuye sinye dose nyigera hano. Nanjye nuko. Urambonye rero. Kabisa ndakubona. Ibintu ni sawa. Umukobwa urabona ameze ate? Ndabona umeze neza. Shimira uyu. Nanjye Ndabashimira cyane mwana wanjye. Mwarakoze rwose kuno uburyo mwitwaye n'iki gikorwa gikorwa n'abantu b'abagabo. Uri kumva ufata icyemezo ukavuga ngiye gushinga urugo. Kiriya cyemezo wafashe ni cyiza cyane. Umukobwa wanjye nawe ndizera ko nta kibazo kuko ninjye namwirereye ndamuzi kuva hasi kugera hejuru rwose nta kibazo cye. Ntago azakuvomera ibiro hano ugira ikibazo. Data bukwe rero n'amabukwe mukimpa akanya ko kugira ngo mbashimire. Yego. Nabaye intwari. Kandi murabizi ndabakunda. Ntakingiye neza. Ni umukobwa mwiza. Natwe turabakunda nuko. Nta kintu umushinja kirenze. No tuntu twaho ngaho Ega muri abana banjye buri mba ngomba kubakora ibintu byiza. Kuko nimwe nduhira. Kandi ikibazo cyose muzagira muzambwire nta kibazo. Ega natwe tuba dukora iyo bwabaga urumva iyo wubatse urugo hari byinshi bihinduka. Hari imyitwarire kuba utakivugisha babandi mwarekanye kera. Yego. Hari icyo nshinja shobanje. Yabe ntacyo. Umugabo mwiza. Ahubwo papa ari reka tubanze tubazimanire turebe ikintu tuba. Oya ibyo kutuzimana si ngombwa twari tuvuye mu rugo turi sibyo sho. Oya. Nta kibazo. Korodine. Ahubwo Korodine cyari kiri kungenza. Ikintu cyari kiri kungenza wenda nihutishije. Mwabyaye neza. Mama umukobwa nta kwasa. Nta n'umugabo utamwifuza. Kabisa. Yewe mu buriri ni sawa. Yego. Ariko igitumye mbagana ni inama ntoya cyane. Ikintu kimwe cyahinduka kuri we ibintu byose ikaba perfect. Umugore ufite icyerekezo. Rero babyeyi umukobwa mwampaye rwose ntago mwampfunyikiye ariko kugira ngo nzahore n'ibiryo by'umukozi gusa. Ejo ne sinjye gutekera buri munsi. kutazi no guteka amazi. Ibaze ko ateka amazi akayashiririza. Sinzi guteka. Ibintu wabiko twebwe na bana baratanze guteka. Icyo ntago ari ikibazo cyane. Ndabaho umuti wacyo nimugire ikibazo. Reka nsoze, reka mbivuge byose. Ihangane mbivuge. Niwo muti wonyine usigaye imbere yanjye nge nawe. Sibyo? Hato utazabona ingo muri iki gihe abantu gasanga bashwanye benda kwicana. Oya ntago mwashwanira ngo kadateka. Ejo umukozi aramutsaje
akansasira akamusanga nko mu cyumba ari kunsasira kubera ko adashoboye. Reka mbivuge. None se Reka mbivugire imbere y'ababyeyi. bari bamenyeranye sinamubaha se akaza akajya abikora hari ikibazo. Reka n'ubundi guhora ateka sinabyiza. Databukwe rwose simbaciye mu ijambo urabizi ko mbubaha. Ariko se indyo y'umukozi no mu buriri bizajya mukenera. Hari utuntu tumwe na tumwe dutuma nta kibazo. Ariko iriya keya y'ibiryo yatetse nayo ndayikeneye. Iriya mpumuro ye nkuko nyumva mu buriri ndayikeneye. Kandi n'undi mugabo wese wabaza yabikubwira. Okay. Muri cyo ndaza kukibaza. Mubanze mumwigishe guteka. Noneho rero nyuma yo kumenya guteka azagaruke nta kibazo tuzakomeza. Nese ushatse kuvuga ko ugiye kumusiga. Ndamubazaniye ibintu byose wasize mu rugo. Uzaza kubitora ruko bafatiye umwanzuro. Sivyo? Reka we ntaze sivyo none turamuha Claudine amujyane amwigishe guteka sivyo urabona Claudine tumuhaye igihe kinini sivyo hanyuma azabimenya pe mabokwe reka mvuga akantu kamwe amafaranga si yabuze ishuri si ikibazo yanze gusubira no kwiga ko ntashaka kujya kwiga guteka ushaka gukora iki ibyo ntabwo twabiganira kwirirwa muri telefone gusa utsapinga posting ugira gute ibyo nibyo ukeneye icyo ni ikibazo cyoroshye cyane mbibabwiye kuko mbabaye ahubwo reka mpaguru kitengenza ngewe nyuma yuko nibamara kukwigisha ibyo byose njye nta kibazo tuzasubira murakoze nta nubwo ari ngombwa gusezera urumva bana banjye mwihangane ibyo ni ibintu byoroshye ni ibintu byoroshye byoroshye gute muzereka njye mbikubwire neza ariko se wa musore wasiga umugore we ntabwo ubizi uyu mukobwa ameze nk'ivaze mu rugo ntabwo yaje kwicara nka cabbage hariya ibyo ni ibintu byoroshye ngiye ngomba kubakira ariko ntabwo umwana wanjye ameze nk'ivaze twakubwiye ngo turaguha umukozi sibyo mujyane amufashe hanyuma nise wowe urumva wazi ugasiga umukobwa waba urumva ari ushyigikiye ko bankingira n'umukobwa wa kabiri w'umukozi wayo uya ntabwo azaba ari umukozi azaba aje kumwigisha sibyo zigute umukozi yigisha umuntu mukuru nk'uyu nguyu ariko umwanzuro wo kumusiga yafashe inshingano zo kubaka azi icyaje gukora ko se wa musore w'iseriye ntari seriye kuki mubazaniye reka natanze inkwano kuzitanga ndi kubyumva nta kibazo ariko inkwano se gutanga inkwano akantu gatoya kakabazo gatoya niko gatumiza n'umukobwa ubwo nta nubwo namukundaga akoshe ubundi wowe ntacyo ubwo muzabyiga wongeye nta kintu gifite kwirwa ngo ntabwo nje kuvuga nabi sinje no gutongana ibyubahiro byanyu imana wareka kunsi gusa urabujyanye ikibazo urase uragiye koko amare kubyiga be uragiye icara hano ya mugabo wawe ni bwoko mama babara wicaye hasi nta mugabo muri kubera wowe ubundi se byose si ukubera mwebwe njya mu gikoni mwirwa mubuza ngo nimushaka niga guteka none birangiye mu gikoni ntago nashakaga ariko nashatse kumujyana ku ishuri ngo yige byanya ubu se ku mungu nakunze nsize nk'abatsigaranye namwe ibi ni biki mwahisemo ariko mwana byose ni wowe mama byose ni wowe ntago ari papa nashatse kumujyana mu ishuri ntabwo papa wawe yaguze ngo ntukajye mu gikoni ntabwo nashaka kujya gushya inzara hariya ubu se ubuzima ari iki ko zifite umuhungu nkunda nari kumujyana mu ishuri igezweho ese ubundi wowe ntabwo wagenda ku mugabo wabona bitangiye kumera nabi ukiyeranja wowe we ntabwo wakwiyeranja uvuge ati reka nyine mbikore gutya mama ndiyeranja gute ntacyo na kimwe mwanyigishije ndiyeranja gute